Akira hano. Nabitabye. Bimeze bite? Sawa sawa boss. Ko twatinze gutegura ibintu biba bimeze bite? Ndi mu gikoni boss, ni ukunyihanganira kabisa. Sigaye rero muri iyi minsi urimo uritwara nabi, nsanga ibintu hanze ku meza, ibintu hanze, nta kintu kwita muri ubu biba bimeze bite ariko cyane kagakungu kawe k'abakobwa aha ngaha muri quartier. Bameze hano nuko. Mba nibereye hano ubwo ndi mu mirimo nuko ibambanye iki niyo mpamvu wowe nyine. Oya urimo uritwara nabi rwose. Sinzi impamvu uri kubikora ko ntabishaka. Basi ntabwo bizongera kabisa. Uranzana ko bitazongera? Ntabwo bizongera nuko. Kuko nagusabye akazi nk'ababaye boss. Ariko ubu utanye ku mafaranga yo guhaje ntabwo uri buhaye. Ndagira ngo mwibwirize. Fasha gutya fasha. Mba mbona nabyo. Boss ariko wambaye neza fresh. Koze nawe wawe ko nambaye neza. Wambaye neza mfite boss uberwa bya hatari. Mfite boss mwiza ashaka. Faranga y'ikigena ntava mu mufuka. Akeka yanga ari icyo ari bukoresha. Agahombi boss. Amafaranga rero kugeza. Nisikira na sense basi niswagahombi ndakabura n'icyo makara yatubasa. Wiyaranje nawe wasigaye iki boss. Wiyaranje. Ndabona no ku kazi bahamagaye rero. Gira vuba kangera ku kazi. Sawa. Allo? Yego chef. Masaha yagiye ariko ndaje. Na boss byamucanze akibagirwa ibage ko nabi. Nihamagarira umwana. Allo? Oui chérie. Ese ko ndi mu rugo waje ukandeba anko yagiye tu. Jesus is Lord. Tebuka nukuri. Shandadi kabisa turirwa twisanze ntari. Bango karwekanga. Sawa. Ngiye umwana nsange mu nzu sha. Ukuntu nari mukumbuye naze kabisa. Sinawe ayambihirije wabona agarutse nawe ndabona yibagiye basi. I'm in the mood baby, the mood baby. Take me to your hood baby, your hood baby, and give me some food, some food. I need that food. Welcome baby. Umeze ute? Shashene nkukumbuye cyane ariko nanjye sheri kari kabisa bisanzwe. Cyane nakoze cyane. Amakuru se? Meza. Byagendaga? Cyane rwose. Cyane nari ngukumbuye byatari mwiza wanjye. Urakoze cyane. Wisirega kuri njyewe buri byose. Umaze iminsi. Mubana ahantu heza. Reka. Mubana muri babiri gusa. Tubana turi babiri gusa twenyine. Tubana nawe ko gusa irungu riba ryanyishe. Gusa nishimiye kukubona pe. Si byose. Ariko hagati aho urakeye. Urakoze cyane. Kabisa. Si byose. Ndakwishimiye, nishimiye kukubona. None se mwakiriza iki? Wanzaniye amazi niyo yaboneka kuko mfite icyaka. Amazi nayo nishaka. Nta kibazo rwose. Genda uzane amazi akonje. Kanakuzaniye ntari. Sheri. Amazi? Amazi. Fata neza. Kirana. Yes. Nibagiye amadokima yanjye wa? Ase ubu nyibagiwe gute? Kansubireyo. Wanashimishije rwose. Boss araje. Boss? Sobwe kari yakowe. Boss. Nako. Mba nibagiye dokima zawe ntunanyibutsa wa? Boss. Kuva n'ubwoba bugutashye. Anko nako. Kado ibi ni ibiki? Ndavuga ibintu ako kanya ugahita ubikora. Boss, anko nawe. Kadogo uranani. Ndavuga ibintu umunota umwe. Mbwiye ko ari wawe none abaye boss wawe gute? Sha abahungu b'iki abatekamutwe reka nigire. Nawe wagiye ureka ibintu boss ariko nawe. Ngira ariko uburyo mva mu rugo nkavuga ikintu umunota umwe ugahita ugikora ukagishyira mu bikorwa. Boss nawe urandaburije kuri. Oya ntabwo ari byo. Nimba ngusize aha ngaha nk'umukozi ngaho ndebera ibikoresho byanjye nibyo wirirwa ugaburiramo abagore bawe. Haguruka ugure ibintu aha ngaha ku mutwe. Haguruka ujye vuba. Turavuba we. Kobwa yahina mwiza.